Ubusanzwe burya hari umubabaro udasanzwe wuzura umuntu iyo asezeye burundu uwo yitaga uwe, kuba atazongera kumubona icyo byaba biturutseho cyose, iki cyaba no guhemukirwa. Hano tukugezaho ibiganiro, inkuru zigezweho n'amasomo y'ubuzima. Uretse tujyane, imanutse munsi y'iyi video ugakanda ahantu handitse ijambo subscribe n'ibuto riri ahagana iburyo munsi y'iyi video, nibwo utangira kujya ubona ibiganiro byacu byose mu gihe kizaza mu buryo bworoshye cyane bitakugoye. Tumaze kuba umuryango w'abantu 19,000 birenga, ni muri ako kantu muze mu bandi. Ubusanzwe ni umubabaro udaturuka ku gutandukana, aho guturuka ku guceceka gukurikiraho nyuma yo kutumvikana n'abo twitaga b'ingenzi kuri twe. Ibibazo bisigara bitarasubijwe nyuma yo guhemukirwa. Ibihe twateganyaga kugirana nabo biba bibaye urwibutso kuri twe bitazaba ukundi. Wumve neza, uko gusezeranaho kumeze gutyo niko kudusiga mu rujijo. Akenshi twibaza ngo ubundi nari bukora iki? Ni iki cyari ikinyoma? Ni iki cyari ukuri? Ko dutekereza kuri ibi tukabura ubusobanuro, niko bivamo uburibwe, niko bivamo umutwaro utagaragarira amaso, niko bivamo umutwaro utagaragarira amaso, nyamara twikorera mu buzima. Buri wese agendana umutwaro, nyamara uko byamera kose uyu munsi ngufitiye ubutumwa. Aho kwicwa n'agahinda cyangwa se kwicwa n'umujinya, jya witeza imbere ukure, uhinduke, wigire ku byabaye amasomo, ubundi ubuzima bukomeze. Tugiye kubisobanura ntimugikore. Dore amwe mu magambo ugomba kumva uyu munsi niba uzi ko ugihemukirwa n'abantu ku isi. Abahemu ntibazabura, niyo mpamvu ugomba gutega amatwi. Ubuzima burya buduhereza gake ibyo dushaka. Icyo ni ryo jambo tutangiriyeho. Umutima wa muntu iteka kandi uhora ushaka ukuri, uhora wifuza imyanzuro idaciye ku ruhande. Ari niyo mpamvu bidukomerera gukomeza ubuzima bwacu tujya imbere bitabaye ngombwa ko tureba inyuma. Duhora dushaka ukuri. Niki cyari bugende neza, niki cyari bugende nabi, niki twakoze nabi. Umuntu iyo tutagize ibyo twumvikanaho, buri gihe tuzashaka impamvu, twizera ko nidusobanukirwa ariho uburibwe buri muri twe buzajya ku murongo. Nyamara inkuru z'ibitubaho mu isi iteka ziza zituzuye, bisunikira ubwonko bwacu kwiruka cyane hirya no hino bushaka kuzuza icyobo cyasigaye muri twebwe. Nyuma y'abo bantu tuzagerageza kongera kwibuka ibintu twaganiye nabo, n'abo twahoze twita inshuti cyangwa se turi inshuti. Tuzashyira mu gaciro, twibuke ibyo twanyuranyemo nabo. Tuzibaza ibibazo by'akataraboneka byinshi bizagorana ko tubirangiza cyangwa se tubisubiza. Ese hari icyo ntakoze? Hari icyo ntamubwiye? Ni iki kibi namubwiye? Ese hari ukundi byari bugende nibura? Uramutse uri imbere y'umubwiriza w'ubutumwa cyangwa se pasiteri ukamuhata ibibazo nk'ibi ngibi, ashobora kuzakubwira ati ayo ni amayobera matagatifu, uwo ni pasiteri. Nyamara ukuri ni ubuzima buri gihe ntabwo bivuze ko uzabusobanukirwa. Buri nkuru izakubaho mu buzima siko uzayisobanura ngo uyumve neza. Ibintu bimwe mu buzima bizarangira rwose nabi bidasobanutse, ku buryo dusigara twibaza tunarwana no gusobanura aho byaturutse. Nubwo akenshi dushobora kubyumva nko kwiyima ibyo umutima ushaka, ariko nyamara umuntu yakwigiramo isomo. Umuntu akigusiga, akiguhemukira, aba ari amahirwe meza yo kongera kubaka amahoro muri wowe cyangwa se muri twe. Nubwo isi yose yabagukuyeho amaboko, nubwo rwose byose mu buzima bwawe byaba bidasobanutse cyangwa se bitari kugenda neza, buri herezo haba iryo dufiteho amakuru cyangwa se ibyo tudasobanukiwe, byakatwigisha ikintu kimwe, isomo rikomeye. Ubundi umuntu naguhemukira ariko ukaba utazi icyabimuteye, burya ngo nubwo bene ubu bwoko bw'ubuhemu ari bwo buryana cyane, ngo ariko nibwo butuma umuntu ahinduka akaba umuntu urenze. Uretse twumve, ubu bwoko bwo guhemukirwa butwigisha guhangara imbibi z'ibyo tutabasha kugenzura, butwigisha kwihangana, utava ku bintu, kandi n'isomo rikomeye ari ryo kureka ibyo udashoboye, udafiteho ububasha cyangwa se udafite icyo wabikoraho, ubuzima bugakomeza. Kiriya gihe uba wibaza byinshi ku buhemu wagiriwe, ngo burya ni umwanya mwiza wo kurangiza ibintu, bishyiraho akadomo, aho gushakira ibisubizo mu bibazo wakifuje ko uwahemutse yakagusubije nyamara ntawe uhari, ahubwo ibisubizo ukabishakira mu mbaraga wibitsemo. Turabisobanura nabyo. Abahanga n'abafilozofe, abahanga mu mitekerereze isi yagize, bafite icyo babivuzeho. Babonye ibisubizo kuri iki kintu cyo gushakira ibisobanuro ibintu udafitiye ibisobanuro mu by'ukuri mu buzima. Bamwe muri bo bizera ko ubusanzwe tutagenzura ibyo abandi badukorera, ariko twagenzura uburyo tubana nabo, ibyo tubakorera twebwe, ibikorwa byacu ku bandi. Urugero, Marcus Aurelius
avuga ko umuntu yakakwibanze kubaho mu gihe arimo present, ku buryo ashakiramo umutuzo aho kubishakira hanze muri iyi si. Uwitwa Sinika nawe avuga ingaruka mbi zituruka ku kwitega ibintu biri bube, kwitega uko ibintu biri bugende. Akenshi umubabaro duhura nawo, niko avuga, umubabaro duhura nawo mu buzima ubundi ngo ntabwo uterwa cyangwa se ntabwo ushingira ku byatubayeho, ahubwo uturuka kuko twizeraga ko ibyo bintu byari bugende, nyamara ntibigende uko nguko. Yampemukira n'ukuntu twabanye, nyamara abantu barahemuka kandi nawe urahemuka, ibyo tubiziranyeho. Umuntu naguhemukira akagenda atavuze, bizagusunikira kubura ubusobanuro cyangwa se ibisobanuro, ari byo bituma winjira mu mwanya wo kwibaza byinshi. Ni ibintu bitwambura imbaraga zo kugenzura buri kimwe, nyamara bitwibutsa ko ibisobanuro atari ikintu dushobora gusaba abandi. Ukuri kw'ibisobanuro kuva indani muri twe. Bizaba cyane ko wibwiza ukuri utagusaba ibisobanuro umuntu ushobora no kukubeshya. Sesengura aya magambo. Ubwawe niwibaza ibibazo byose wibazaga, uzaba ushobora kwisanga ufite igisubizo nyacyo cy'ibyo wibazaga waburiye ibisubizo. Ntabwo aba ari ngombwa gusobanukirwa impamvu umuntu yagiye yagusize cyangwa se ikintu gishobora kuba kitaragenze neza. Ikintu cy'ingenzi ni ukubimenya no kwibagirwa ko dukeneye ibyo bisobanuro, twumva uwagiye yakatugombye. Ni ukugira amahoro muri iki gihe turimo, nubwo hari ibicucu by'ahashize, byahise, by'umwijima by'ahashize byaba bidukikije. Umenya ari byo bita abantu kubabarira, ubuzima bugakomeza. Nyamara ibi ntabwo ari ibintu byoroshye cyangwa se bizakorohera. Bizagusaba kwihangana, kwiyubaha no guhangana n'ibibazo byawe bitagombye ko byose waba ubifitiye ibisubizo cyangwa se umuti. Bizagusaba ko witoza kubabarira. Si ngombwa kubabarira uwagiye wahemutse, ahubwo kwibabarira wowe ubwawe. Kwibabarira bya bihe washidikanyaga ku gaciro kawe imbere y'uwo muntu wagiye, bya bihe twageragezaga gukora no guhindura ibyo tutashoboraga guhindura. Bizaba bisaba ko twihangana mu buryo twikomeza, tukibuka ko agaciro kacu kadaturuka ku cyemezo cy'umuntu cyo kugumana natwe cyangwa se igihe yahisemo kugenda. Buhoro buhoro tugenda dusobanukirwa ko hari inkuru zimwe zigomba gusigara zitarangiye. Amasomo y'abadusize niyo anagenda akatwigisha ku bushobozi bwacu bwo gukomera no kugira ikinyabupfura. Nubwo uguceceka gukurikiraho nyuma yo gutandukana nabo, nubwo kubabaza kuba kugomba guhinduka ahantu h'ubwiyunge twiyunga natwe ubwacu. Iteka bizadusaba kugena igitekerezo cy'ibisobanuro cy'ibyateye ibintu cyangwa se cyateye ubuhemu wagiriwe cyangwa se twagiriwe, bidaturutse hanze, ahubwo nk'uko ubyemera, uko wumva ari ukuri imbere muri wowe. Ni ngombwa nanone ko twiga kwizera ubushobozi bwacu bwo kugera ku busobanuro bw'ibyo tubona bidasobanutse mu buzima, imibanire cyangwa se imibanire tubanamo n'abandi. Nubwo ari byiza kandi ituma tugira imibereho myiza, si cyo gitekerezo shingiro cy'igisobanuro cy'abo turi bo cyangwa se gukomera kwacu. Nta muntu n'umwe ugomba kugenga cyangwa se kugena uko tubayeho. Ugusobanukirwa impamvu z'ibitubaho bidusaba kwiyumva, tukamenya ko dufite agaciro nk'uko turi, kandi ibyo ngibyo ni nabyo bidufasha kubona ibisobanuro twigeze kwibazaho mbere tukabura ibisubizo. Nuhemukirwa ntuzategereze ko bizarangira mu ijoro rimwe. Biragenda bikagutindamo, ari nako bikwigisha kwihangana. Uko igihe kigenda uzabona ko ubuge bwabyo cyangwa se ubukana bwabyo bugenda bworoha. Ibibazo twibaza ku bandi bagize inabi kuri twe bitakaza ubukana bwabyo uko igihe kigenda, aho ko bikomere bikaba amahoro. Nibyo biduhereza umwanya wo kwitekerezaho, tukabisobanura uko tubyumva, ari nako tudahereza cyangwa se ari nako duhereza agaciro y'intambwe nshyashya twifuza gutera naho dushaka kugera. Ni iki twakwigira muri iyi nkuru? Ntabwo turi igisobanuro cy'ibyo twatakaje, ahubwo tuba turi ibisobanuro cy'ibyo tubabo nyuma yo kubitakaza. Imbaraga zo gukomeza gutera imbere udafite ibisubizo, ubutwari bwo gukira udafite igisubizo,
Izi ni intsinzi ntoya, nyamara ni ubuhamya bukomeye cyane bw'imbaraga zacu twifitemo cyangwa se tuba twibitsemo. Ushobora kwibaza icyo bivuze kureka ibiguhangayikisha udafitiye ibisubizo. Bisa gute cyangwa se bimera gute kwizerera mu bushobozi bwacu bwo kwishakamo amahoro? Nubwo ibisubizo kw'ibyo bibazo bitoroshye kuboneka, ariko bitanga kwibohora. Bitwibutsa ko ari twe bagenga b'ibitubaho ndetse abaremyi b'icyo dusobanura mu buzima bwacu. Yego, kubura igisubizo cy'ibyabaye birababaza kuruta uko wabyumva, nyamara nabyo birahindura. Byose bidusaba kurekura, gukura no gushaka imbaraga mu mutuzo dutuje. Ibyo kubikora bizadusaba kubona ubwiza bwihishe mu kutava ku bintu kwacu, ibanga ry'uko nta na kimwe mu bintu bidasobanutse cyangwa se bidafitiwe ibisobanuro bigomba gukomeza kutugiraho ububasha cyangwa se kugira ububasha kuri twe. Hari ikintu nawe kigeze kikubaho ukibaza impamvu ikakuyobera, impamvu cyabaye? Niba ari uko bimeze, nimukore subscribe ubundi mujye mubona ibiganiro bizima biboroheye. Nitwa Samuel Mugisha, naho ubutaha.